Ko mutari kuza ngo twihute, bimeze bite? Shawana, noneho baranyirenza, ndajya gusa ndataha njya he mwana? Iki ni ikibazo mwana, ntabwo uzi amanota mfite, 6%. Neri, nawe urabeshya, uri kuvuga 6, si 20%. Ako mwana, wagiye ureka kurenganya abantu mwana. Ubu 20 n'6 bitaniye 6 ma ni abantu uyu nguyu afite 17. Sha, njye rwose ndarara hano, reka reka, sinataha, nabahinguka he zirambyeyi ukuntu uzangiriye neza, reka reka. None se korone, urabona kwicara hano ari wo muti w'ibibazo? Haguruka wantu, ujye umunyeshuri ugira discipline. Sha, wagiye ureka ma. Ejo ahubwo nanjye nicarira hano sinahava, baranyica. Oya, uyu ntabwo ari wo muti w'ibibazo, muze tuhaguruke tugende. Uburyo wabonye angahe mwana? Njye nabonye 70%. Wakoze. Wakoze, genda ahubwo ugiye kuzana. Mwihangane, namwe mugire ikinyabupfura. Comoka. Mujye mukora neza. Aho ngaho. Namwe murebe ko mutazabona amanota. Basi genda umeneremo kamwe mwana, imbasi niyahuze. Mwihangane, ibyo murabibwira ababyeyi banyu. Njyewe ntwari babwira koroneri, wowe na Elisa mucika ngo mugiye gucuruza keci, ngo mwaratwitse ikigo, mwaragifashe, none muri gufata izuru nk'abarica. Nanjye niyicarire hano. Share kiranga ubu se yarise umuntu aza ahantu yagiye mwana, yatuyobye, sinzi. Atari ingoma zanyu se? Ngoma cyo, ariko mwana, wowe urumva umuntu ahuye n'ibibazo uri kumuvugiraho, ubundi si ubwo birungura iki mwana? Nari nabikubwiye kare, hagarara ushikame. Ko nzabona Fata ingaruka. 20, ko nzabona 20. Charles, muhungu wanjye, ndagira ngo wowe na Liza mukore ibishoboka byose, mukore ibishoboka byose, uri kunyumva? Mukontorore hariya muri kampani y'iwanjye, bajya banyiba kandi amakuru ndayafite. Mugomba kureba neza ko ibiri muri kompiyuta aribyo biri no mu bitabo, uranyumva? Mugaharanira nyine, sibyo? Mukaba maso, mugaharanira inyungu zanjye n'izanyu nk'abana nabyaye, sibyo? Nibyo da, natwe tuba tugomba kubigiramo uruhare tukabikontorora. Ndaza kubwira Liza turajyana Liza. tujye kureba ukuntu bimeze kuri kampani. Kandi ndabizeye. Ntabwo natwe twabura kubicunga, imitungo yacu baza bari kuyiba nyine, natwe duhagaze nta kintu Ubwenge turi gukora. mfite nibwo mufite, ngomba kuzansimbura maze kugira gute gutabaruka. Nibyo, ndamubwira tujyeyo. None se Gisele, urebe najyaga nkubwira, wajyaga wishinga ba bakobwa, mwajyaga mutarukana ikigo, none undebere ubonye 0. Ubu se urabwira ngo iki wanjye? Ubwo se nibyo wakambwiye cyangwa wakamfashe mu mugongo? Ubushuti bwawe bwo ndabubonye. Sha reka baswa mani, siko ntabwo twayagurisha kenshi mani, tukabagurira indazi kantine, ntabwo twajya tuyobora nk'uno mujamara ngo yajyaga abimbwira. Wabimbwira gute turi kunywa icyayi? Wigeze ubimbwira na rimwe? Agiye mureka. Mureke tureke gucagagurana mu gihe aho kugira dukemure ikibazo ahubwo tugomye tuvuga amagambo adafite igisubizo. Reka mbagire inama, mureke umwe muri mwebwe abajizera y'abakoroneri yirwaze, tuvuge ko tuvuye kwa muganga. Ntibatinyuka kubasaba berete, baraba bari kwibaza icyo mwabaye, banafite amatsiko yo kumenya cyabajyanye ku bitaro. Rero ndumva ari uwo muti, tureke kugumya ducagagurana ngo amandazi, gucika ibyayi n'ibiki n'ibiki, tuberekere aho, si ukubashinyagurira. Yuhu, ntiwumva sha ako kantu? Ahubwo mani, icyo gitekerezo ni inyamibwa, ako kantu, reka mani, nibyo. Ahubwo koroneri weremba, ndaza gushyiramo akunyu dushyitse mu rugo. Ko si uko ari byo banampeka, reka ndebe mani, reka ndebe. Bikorewe, tugenda. Jama arampeka. Mugere mukontorore. Ntabwo se wari ugiye? Dore njye hariya hirya gatoya hari umu businessman, uyu biga mu mashuri. Abaza. Yarampamagaye kuri telefone, muze tuganire ku gacupa. Agafanta ni kamwe mwemita kungaruka kuba ko nagiraga nguhe gahunda y'ukuntu mugomba gukora ku kazi. Oya, nahise ko ngenda. Nahise ngenda, ntabwo natinze. Narindi iwabo wa Minyoni. Oya, twe turi kuvugana, yarankeneye. Yego. Niho nkiri, ndaza nka nyuma y'iminota 30 ndabanje. Sawa, nta kibazo. Sawa. Oui. Nashoje. Muhaguruke tubageze iwanyu. Nitugera mu rugo iwanyu turababwira ko mwari mwagiye kwa muganga, ariho mpamvu batabahaye biroti. Okay, tugende koroneri. Takwirasa yenda. Mwihute. Nyine irembeshe, tugende. Aha, koroneri wagiye ureka uburara. Reka ndware mani, reka ndware. Uretse uraremba tugeze kuri gate kugira ngo tuzuze ibyo twapanze. Kandi ubikore Aye neza. Ndaremba mani, tukene ndaremba. Mubizi. Ariko ninde umpekara? Jeff niwe umpeka. Korone ntabwo ushobora. Urampeka gateza. Araguheka kugira iwanyu bya none urirokoze. Urumva nyine nibyo nahoze nkubwira, nashakaga ngo munshakire umwanya muri iriya kampani yanyu. Oh, harya ntabwo wize ibintu bijyanye na comptabilité? Ndabizi cyane. Leta binakemuka. Yego. Dushaka gushyiramo abakozi b'inshuti zacu gusa, kuko abari barimo baraduhemukiye cyane, dushaka kubakuramo. Byaba ari byiza rero umwanya twawukuboneramo. Sha, ni ukuri mwaba mugize neza cyane. Ni ukuri rega ndi inshuti yanyu, mba nshaka kukuba hafi no mu kazi nyine ahantu hose. Oya, ntugire ikibazo. Si mwashoboza kuvugana n'uwo muntu? Twa Ntacyo, karibu ku meza. Sawa. Koroneri, none uko wigenje uri bushobore kuremba uri safe? Ah, shamani, kuremba sinabura kubishobora rwose. Urumva? Nicyo kintu. Mumeze bite bana, ko mbona mumeze nk'abantu baciye amazeru? Ah, sha wagiye ureka mani. Gutya gutya do. Tuza mu ba mbere. Simbizi, ndi kubona bameze nk'abantu baciye ibirayi. Genda wana mani twabyuka. Tuza mu ba mbere, tuza mu ba Nta mbere. kibazo rwose, amahirwe masa. Njibika ko ngitware, ntabwo waremba ugifite. Cyari kinaremereye, ubundi sinari kuremba. Icyo ni igitekerezo kabisa. Amana. Kandi wirembye neza. Mani, ngiye kurwara pressure ariko. Turaguheka ku buryo Ubikore neza pe. n'ubugeremo warembye wanegekaye. Ubundi jize wamufashe n'amaboko n'amaguru byose. Urembe cyane, urembe cyane. Mfashe akaguru kawe hasi. Urembe cyane. Ntari we wamufashe neza koko. Ntabyo mfata n'igihe umurembe cyane. Korone, ko numva umeze nabi cyane. Mureke mbanze mbakurire n'igihe. Gisele, gira vuba, gira vuba. Korone we, ihangane. Reka nze ndambwira mama ko warembye. Gira gira vuba, koroneri yaturembanye, gira vuba, gira Gisele, gira vuba, gira vuba. Mama, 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 ngwino urebe ikintu koroneri yabaye. Eh, mwicaze neza, mwicaze neza. Korone we, umeze ute? Emaye, uyu mwana abaye iki? Yaturembanye ntiwareba. Uko shaka ufashe ufite shaka. Koroneri si wa wundi, yarembye. Urabona ko mwamufasha. Ko nta muriro afite. Arawufite ngo numve. Umushakira akenda mushyire ku mutwe, yarembye. Arawufite mwinshi cyane. Yesu, none se mwabonye yafashwe ate? Ubu duturutse ku kigo. Twagiye kubona mu nda hari Duturutse ku kigo kumurya. yarembye. Ari Tumwihutisha ku gututurikana bitaro. ibyuya, umutwe uramurya. Yesu, ariko ntari kuruka? Oya. Ndetse cubaye uruhushya. Ubu ntugira ngo tuvuye ku ishuri, tuvuye mu bitaro. Yesu. No mu nda arakurya. Ariko ntibamwijije? Ahantu hose yarembye, yavunaguritse, tuje tumwikoreye. Oya, ntacyo ubwo batamwijije. Imiti se mwayimuzaniye, mwayifashe? Ariko Pazo, warumpamagariye iki? Si wowe ntubibona? Sha, ndabona warahindutse mana yanjye, warakubititswe. Mani, narakubiswe fo. Yesu we! Cyagiye naragiye, nshyitse muri gare, phone bahita bayinyiba. Agahene nari ngiye kugurisha, ndi kubona akuyemo amafaranga yo kugura phone. Niyo mpamvu nyine nanjye nakwiyambaje ngo ubundi unyohereze ka tiketo. Sha, ndabona bitoroshye, ni ukuri kw'Imana. Se ubundi njye se ndakumarira iki, ko nanjye ntacyo nkumarira? Ahubwo wowe ukiri aho ngaho bivuga ngo uramarira iki, uracyanamarira byinshi. Nje ari wowe niringiye, ntawe mfite ho kuba. Mbega nyine sinzi nanjye ubu uko ndabaho, nimba urancumbikira, nimba uranjyana kwa mushiki wawe, nanjye ntabwo mbizi tu. Yewe, ariko ubwo babamuhaye ngo atahe, nta kibazo hari gikomeye cyane. None se imiti babahaye iri hehe? Imiti se? Imiti. Harya? Gisele we. Rebera muri cya gikapu. Oya, ahubwo cyagiye aducika akagwa hasi ninjye wari uyifite. Twayitaye. Ubwo niwe yatakaye. Murumva ko wayitakaye he? Wahita wayisize tujye kuyishaka. Ariko kwa muganga ariyo bahise bamuha. Bayimuhaye banamuha imufasha, niyo mpamvu tumugejeje hano. Yanyweye paracetamol. Bamuhaye imufasha, paracetamol, kwariteme, ni imiti myinshi bamuhaye. Mukurikije aho mwanyuze niko gatima kagitera. Ubyumva neza, ntabwo twaguriraho indi miti. Mukurikije aho mwanyuze musubireyo murebe ko umuntu muyishake envelope irimo iyo miti, kuko turi saa sita igiye kugera kandi tugomba kumuha indi. Kandi wowe wayitaye. Yaba ifite ariko yantakaye. Jize koko wayitaye. Nibyo ngibyo. Ihute murayisanga mu nzu. Turi gushimira ko wayitaye, ihute turebe ko ihute ngufashe tugende ngufashe tujye kuyishaka. Ihute akenda gakonje ku mutwe, ubu sinakubwira umuntu wamere nabi. Ni mwinshi ariko ntacyo. Mwihute muzane iyo miti. Yewe, ariko muganga ntari gukurya. Ari gukurya? Uradiyara se? Oya. Ntacyo gutadiyara, humura. Humura bazana iyo miti. Nuyinywamo nka gatatu nta mpinduka, turasubira kwa muganga. Sibyo? Ntangane mwana wanjye. Ntangane humura. Yewe. Kakariza we. Uyu mwana ko sheri, uyu mwana yagiye kwa muganga nta mitiweli ajyanye. Nyine ubonye uturutse iwanyu mu cyaro ngo ngiye go minsi n'ugiye kukwikoreza ibibazo byawe. Mva pazo rwose ndabizi twarakundanye, ariko mva urabaga wifashe rwose, njye ntacyo nagufasha, ntacyo rwose ntacyo. Ubwo wantererana gute kandi turi n'inshuti nyine? Gusa njye ikintu ndi bugufashe ndagusevingira udufaranga dukeya, numenye ubwenge tukubeshyeho, nubikigwara nabwo wipfira, naho igicumbi cyo ntabyo naguha. Yewe ntari nyine uranshakira yenda nk'inzu yenda nk'ukwezi, hanyuma ukundi kwezi nzaba narashatse ukuntu mbaho tu. Rwose nibura muri uko kwezi uzaba wariyunze igitekerezo. Ngomba kujya gukora mfite ingufu rero, Spiderman man, ngomba gukora. Urabona nyine iriya pfo nta n'imikorere ibiriyo, ni hahandi ukorera 100 urigura irindazi ukabura nawe unywa icyayi ku mugoroba tu. Shapazo mana we, ngo uherutse kera ni ukuri kw'Imana. Ni byarahindutse nyine tu. Mana yanjye ndabona byaragucanze rwose. Okay, ndagusevingira 100, ubwo nugira icyo rikumarira nutaba ikigoryi bizakubesheho, nabwo ibyo ni ibyawe. Urakoze cyane. Cyangwa reka nguhe isheke ugende ujye kwibiguriza, sibyo? Yewe, bijyanye na mituweli rero, buriya ku kigo baba bafite imyirondoro yose y'umwana, imyirondoro ya se, ya nyina, indangamuntu zabo, ku buryo byoroshye, si ngombwa ko ayijyana. Iyo umwana azi indangamuntu bashyira muri mashine bakabona umwirondoro bakamufasha cyane, nk'ubu babona ko arembye. Okay, ndabyumvise. Tugire impungenge. Nibyo. Mama twabibuze. Timurayibuze burundu? Nshatse hose nanayirambitse turi kumubyutsa nayibuze. Akoresha zeru sigaye uri indangare. Ubwo se utiyiti gute? Ubu noneho uburyo umwana arembye. Mwitegereje hose murayibura? Twayibuze. Mwayibuze? Yagize wiyicaye iruhande. Ihuta ahubwo nshakira telefone yanjye, sibyo? Ndebamo nimero za muganga mubazi ko ashobora kuza kudufasha. Iri hano niho nayicaginze. Iri aho inyuma y'inzanire. Nyaruka. Nyaruka ariko rwose ntabwo mbashimiye pe. Nicyo kintu cya mbere mwagombaga kwitaho. Ubuse ko saa sita mbona igeze kandi agomba kunywa n'indi ya saa sita. Mwana we. Niko se mwabana. Iwanyu batonganye ko mwatinze kandi mukabona nta birote mucyuye. Oya, ntabwo badutonganye ahubwo baradushima ko ari igikorwa cy'ubutwari, leta bazaduha ubutaha cyangwa twafunguye ko bari budushimira ko badutoje ubutwari gufashanya nk'iki gikorwa twakoze dutabara koroneri. Ni byiza mwari mwagize neza cyane, gusa cyabayeho ni kimwe, ariko ngaho n'ubundi nimwihute bataza kubatonganya. Hamagara muganga. Ngiye kureba ikindi twakora, sibyo? Kandi mwakoze. Murabe. Mama bageze aho tugiye tuzagaruka kubasura. Babasha mwakoze. Utunyaruka kugira ngo tubone uwo dutuma. Kandi mubwira rwa rubukira. Bakira ntacyo. Yewe, maze koroneri wihangane, tugiye kureba uburyo tubona muganga wagufasha muri kigabo nyine, sibyo? Kanya kureba wihangane ndaje. Ko papa Gasungi bafite nimero za muganga. Nyarutse. Nibyo kwihutirwa. Ubu nawe ubwoba. Warembye, mama arahangayitse ngo umwana yarwaye. Ntabyo uzi sha, narembye nyine. Girlfriend ngo warwaye man, baza ibaze ubaye warwaye, izina ry'Imana warwaye se man, wafashe utwe wowe, ubundi wafashe ryari, byagenze gute? Kadubi, wagera kurira utazi n'uwapfuye ko. Ngo nagize neza. Ngo nagize nte? Utambwira ko utarwaye. Ahubwo ibi bintu ntabwo bizanacamo byo kurwara man. Mwana, urakabeje. Man, reka, wanasetse. Mwebwe muri mwe mikino ubundi. Uzi kurwara ukuntu bivuna?